twongeye kubasuhuza inshuti bene data bakundwa, twongeye kugaruka kuri ka kanya keza k'ijambo ry'Imana. Ubushize twarebye ko imbaraga z'Imana, uruhare rw'Imana kuwo yatumye, uruhare rw'Imana ku mukozi w'Imana yahamagaye, uburyo kibana nawe, uburyo kimurwanirira, uburyo ki amahanga yose atinya uwo muntu kubera yuko abona ariho igitinyiro cy'Uwiteka. Twababwiye rero ngo n'ubundi tuzagaruka twongeye tuvuge ko iryo jambo ry'Imana, n'ubundi rero twagarutse. Reka rero mwaka kanya keza twongeye tubasuhuze mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, hanyuma twongere tubahe umutumirwa wacu yongere atugezeho ijambo ry'Imana, cyane cyane ko turi muri ministeri y'ivugabutumwa yembura imitima kugira ngo abantu bahembuke muri urugendo. Bene data, ibintu biruhije umugenzi, ibintu binanije umugenzi ni byinshi, ariko iyo uri kumwe n'iyaguhamagaye tugenda muri iriya jambo Uwiteka yabwiye Yesu ati komera shikama, ati mbese sijye nguhamagaye. Iyo rero wahamagawe n'Imana, iyo watumwe n'Imana, wambara imbaraga ugakomera. Ibigeragezo uhura nabyo byose ubuze ngo iyampamagaye, iyantumye indi inyuma igiye kundwanirira. Twabonye irwanirira Dawidi, twabonye irwanirira Eliya, n'ubu rero nawe yatumye irahari. Wigira ubwoba, witinya, yiteguye kukurwanirira. Imana iduhana umugisha wo uyu munsi. Reka nundi twakira umukozi w'Imana adusuhuze, atugezeho ijambo ry'Imana. Ndabashimiye mu izina rya Yesu. Imana ibahereze umugisha. Iyi ni umurimo ukomeye wo kugabura iby'Imana. Ndi hano ngo ngabure iby'Imana. Please ngabure iby'Imana rero igomba kuntera inkunga kugira ngo mbigabure neza. Niyo mpamvu ngiye kubanza kuyisenga kugira ngo ntavuga ibyanjye, ahubwo mvuga iby'Imana, nshigikiwe n'Imana, ndi kumwe n'Imana. Iyo bizagera bizagezweyo n'Imana, mu byumviswe n'Imana, mu bishirwemo n'Imana, bikorwe n'Imana. Aho ntagera hagera Imana. Data wa twese uri mu ijuru, gera aho ntagera, uherekeze iri jambo, urikore icyo wabitumye. Ko avuze ijambo ryawe ntirizagenda ubusa. Hari n'abo uribwira hashira ukwezi bagakizwa n'umwaka. Nikodemu yagusanze nijoro, mwabonanye tefika rakasi ku manywa. N'uyu mwanya wa none ababonanye n'iri jambo, uzatera imitima yabo gufata umwanzuro wo kuryumvira. Mu izina rya Yesu, amen. Turasoma ijambo ry'Imana mu gitabo cyo Kuva, ibice 14 umurongo w'10. Kuva ibice 14 umurongo w'10. hari ijambo ryiza. Ibice 14 umurongo w'10. Farawo aratuze, Abisirayeli bubura amaso, babona Abanyegiputa bahuruye inyuma yabo, baratinya cyane. Abisirayeli batakira Uwiteka, babaza Mose bati ntamva zari mu Egiputa. Umurongo wa 13. Mose asubiza abandi ati mwitinya mwihagararire gusa, murebe agakiza Uwiteka ari bubazanira uyu munsi. Kuko Abanyegiputa mwabonye uyu munsi tutazongera kubabona ukundi. Uwiteka ari bubarwanirire, namwe mwicecekere. Uwiteka abaza Mose ati niki gitumye ntakira? Bwira Abisirayeli bakomeze bagende. Iri ni ijambo rinatwereka rwa ruhare rw'Imana. Iki gihe abakozi b'Imana bashaka gutinyika, kuba ari umuntu utinyitse. Ariko ijambo twasomye baravuga ngo amahanga yo mu isi azagutinya kubera Imana ukorera. Abandi bashaka gutinyika mu rundi ruhande. Ese bagutinyira iki? Bagutinyira ko ukorana n'Imana cyangwa bagutinyira ibindi? Bakwiye kudutinya ko dukorera Imana. Uyu Mose kugira ngo bamutinye, Ejikanema yaramubwiye ngo manika inkoni hejuru y'inyanja, wowe ufata iyo nkoni. Inkoni imwe iruta amafarashi 1000 apfa kuba ari iy'Imana. Cyo nshatse kuvuga, irabwiye ngo mwitinya mwihagararire. Abantu bananiwe kwihagararira, bantu barirwanirira,
akaje kose bakirwanirira bazatuma itamenyekana. Iyo wirwaniriye utuma Imana itamenyekana. Urahagarara ikarwana, urahagarara ikabikubita, bikaremasiya bigahura n'Imana. Sifake ubwo buryo Imana ikunze kubukoresha mu buryo bubiri. Hari ibyikubita byakugezeho, hari n'ibyikubita bitarakugeraho. Bikavuga ngo ko idukubisa adahari niduhura bizagenda gute. Imana dufashe kandi tugire iyi Mana yacu. Akantu gato nshatse kuvuga kugira ngo bagutinye ni ukuntu Imana idasi y'Afrika ifata ku cyubahiro cyayo ikakigutiza gatoya kugira ngo abantu bagutinye. Ijambo tusengeramo watinye kute, watera ubwoba ute, waba umuntu utinyitse ute, indaya zagutinya gute, abarozi bagutinya gute, ese bagutinya washize gereza bagutinya kubera Imana ukorera. Muri iki gihe akantu nshaka kutuva kuki Imana yacu bayisuzuma, kuki bayifeka, kuki barimasiya, nuko hari abantu bayiyitirira batayitirirwa ku isi. Hari abantu bayiyitirira ariko batayitirirwa, nayo itabitiriye izina ryayo. Mana dufashe kandi tugire neza. Bene abo bantu batumitukwa umwe ni Gehazi yiyitiriye Imana kandi yo itaramwishe umukozi, afata inkoni Imana itamuhaye inkoni, agenda Imana itamutumye, ajya gusenga Imana itamutumye, yitereza umurambo. Ibi bintu mwitereje bizabakora kugitereza Imana itagutumye. Ageze yakojeje kumwe umupfu yanga kuzuka, ariko mu kanya haza uw'Imana yataye. Turese ubikora itagutumye bimwe bizanga, ibintu bizanga ye uzabyiyitirira uti ngewe nitwa Munezero Jean Damascene Burengero alias Apotre Bishopu wibishupore wiproteje wimakiye. Ariko Imana nibita kumakiye ni hahandi ibyo wivugaho ntibizakora, hazakora ibyo kuvugaho. Haleluya. Ibyo kuvugaho bikora kurusha ibyo wivugaho. Ibyo ukoze ntibikora kurusha ibyo ikoze. Ibyo ukoresheje bikora kuruta ibyo wikoresheje. Kwitoza k'umubiri bigira umumaro muri bike, ariko kwitoza k'umwuka kugira umumaro mu gihe cya none n'igihe kizaza. Uzitoza kwitonda ariko buce warwaye, ariko nigutoza kwitonda uzabishobora. Uzitoza kurwana urwanisha amabuye, ariko yo nigutoza irwanisha umwuka. Kuko tudakirana n'ibifite umubiri, rero dukirana n'imyuka mibi. Dukeneye uruhare rw'Imana. Ndi ku ijambo kuki batinyaga Yosefu. Yosefu bamutinye nta n'umwe akubisurusha, nta muntu yateye ikofu, nta muntu yafunze. We yaravuze ati iyo nkuru izatuma muntinya. Bamushyira mu rwobo, ntawe yaciye mu jisho. Baramugurisha, ntawe yigeze acira mu jisho. Muka Potifari aramubeshera, ntimwigeze mwumva aja kurega. Ndi kuvuga Imana ituma bagutinya, ikavuga itumva uko mvuganye nawe Yosefu bazanagupfukamira. Ati ese ko bandenganye mu Bishimayeli, Imana itumva uko mvuganye nawe bazapfukamira iyo ugiye. Abarenze mu nzu y'imbohe, Yosefu ati bazapfukama ryari, Imana itumva uko mvuganye nawe bazanagutinya, bazamenya ko witiriye izina ryawe. Iteza inzara hari impamvu, baza guhaha banararenga basigara baravuga ngo Yosefu ni umuntu w'Imana, ari nta n'urutoki yabatunze, ahubwo barahuye n'urutoki rw'Imana. Uruze ngubaze Mose kugira ngo Farawo amutinye, hari amacandwe, hari igipfunsi, hari indakwereka, hari uzi icyo ndicyo, hari ukumukandagira. Mose yaravuze ngo uzabonana n'iyo nkore. Kubita ibikeri bya mbere Farawo atariko ndayobewe, kubita inda za kabiri Farawo atariko simbyumva, kubita muryama ingurube ziravuga ziti burya afite Imana, kubita umwijima barahumaguza Abisirayeli bari kureba, kubita urupfu rw'imfura, imfura z'Abisirayeli zirarama, kubita amaraso mu mazi. Farawo baravuze ati rero nimugende nje ndagutinye, ntabwo ari wowe, uku ni ukuboko kw'Imana. Abakonikoni bari faki ya dosiye urakoze mwa babwira Farawo bati uyu ntabwo ari we, ntabwo ari Mose. Aho nshaka ko tubati ntabwo ari Mose,
baravuga ngo ninde ni ukuboko kw'Imana kuri kumwe na Imana dufashe kandi tugire neza ndahamagarira amahanga ndahamagara abavuga butumwa ndahamagara abahanuzi ndahamagara aberekwa tugabanya amatiku twongera amavuta turagabanya induru twongera amavuta turagabanya urusaku twongera amavuta badutinye kubera amavuta batwubahe kubera amavuta baduhamagare kubera amavuta badatinye ikindi zika Dawidi bamutinye Sifari nta rushi yigeze akubita Sawuli yaravuze ngo kubw'Imana nkorera uzamenya ko zika elema zika desha Dawidi cyo mukundira kugira ngo bamutinye yarabacurangira Erifika n'umwanzi we yamubonye irwaho Erebasi Farawo Erisima Erikanimasiya Sawuli ari hejuru ye ngo agiye kunama simbivuze kubw'umutekano babwira Dawidi bati pasura ubonye umwanzi aravuga ngo sinshaka ko antinya ko namwishe azantinya ko namubwirije namusenge azantinya namucurangiye ndavuga Imana ivuga bikaba yategeka bigakomera kugira ngo Herode atinya ntawamukozeho yuvikarema Imana yabwiye Yosefu na Mariya ngo muje mu Egiputa nzamubatunganiriza amahanga amenye ko mwanyitiriwe kamvuga Imana ivuga bikaba yategeka bazamenya ko witiriwe izina ry'Uwiteka bagutinya ukavuga Imana gato umuzamu witwa Moridekayi isi yose yaramutinye n'abakomeye baramutinya ntawakozeho ntawaciye mu maso ahubwo bitewe n'Imana akorera rero umuzamu ibyo numvishe kutabyumvishe neza kondi uhuza ibyo bintu nigute abantu batinya umuzamu nigute batinya umuzamu nigute umuzamu abantu bamutinya zifikane Erimasiya ndagira ngo unteze amatwi bamutinya kubera Imana ye ntakire ntibamutinye kubera inzugi akinga nakingura bamutinye kubera Imana ndimo nshatira gusoza uyu muzamu impamvu mutinzeho hari abavuga ngo impamvu bansuzugura nuko ndi umukene weya bagusuzugura kubera Imana idisakini ibyerekanye bagutinya ntabwo umuzamu urara hanze akubita abakomeye ate bamuheka bate ku isi y'abagabo iyo ni systeme spirituelle akora mu gihugu cyo mu ijuru kuntu rero nsubiza umuzamu bamuhetse kuva uvutse niho wigeze ubona aho bahetse umuzamu uretse muri iki gihugu cyacu iyo wubashima bagutinya kubera Imana tifa babanje gukomera ntiyakomera bararya ntiyarya baramamara ntiyamamara yatumbagira ntiyatumbagira barisiga ntiyisiga baryama ntiyaryama barasasa ntiyasasa barasohoka ntiyasohoka bamuzingira ku rugi arafe igihe Imana itabaye ije kuvuga ngo bazahanga yose azamenya witwa Hamani yamutambagije umugabo avuga ngo dore uw'Imana ikunda abaturage bari mu uwo murwa ni Sherezami bakavuga ngo uyu wahetse ninde ngo uriya ni Fandi ngo uhetse Moridekayi Moridekayi se ni kimwe niba wakinguraga porutayi yiza ngazi ngo ntayo yize ahashyizwe n'iki ngo Imana akorera yambaye imyambaro y'umwami iyo mwambaro se ko yambaye ngo ni ukubera Imana ririya kambase ngo ni ukubera Imana uwabyambaraga yagiye heze ngo wabyambaraga yakubiswe n'Imana ya Moridekayi avuga Imana ivuga bikaba yategeka bigakora akaba azagutinya amahanga azabona bakundwa mureke duce bugufi twubaha Imana ivuga bikaba yategeka bigakorwa twihagararire ibikore niba bakuga hagararire ibikore mwanya uri Pasiya n'umwana wanjye iyo bari kumukubita akabona ndaje arahaguruka agatibo noneho ngiye kurwana kuko papa agize ute yaraje wikwirwanaho ntiwabishobora ahubwo reka Imana ikurwanira yarabwiye ngo mwihagararire ntawabyemere ziva kavuge Esiteri yavuze umugabo kavuge n'umugore Imana zifashe kandi tugere rero uyu witwa Esiteri ari umwamikazi aravuze ngo yageze ati Imana baramutinya aravuga umuntu waje ari umunyagano adutegetse ati umuntu waturutse ngo yaturutse iriya ashaka aturuke Kantarange ashaka aturuke mu ishyamba ashaka aturuke
apfa kuba afite imana azanagutegeka wumikwe urakoze Esiteri rata ndagushimiye mushiki wanjye Esiteri nubwo tutari kumwe nzagusuhuza duhuye ubwire ndi barakoze Esiteri nasi Afurika nasi Afurika fanatisme nta wamufanaga ni umuyaga menye abafite ababafana baratsindwa abafite ababarwanaho baratsindwa naho Esiteri n'akari kamuzi ni kanyirarume nako kari akanyarugi nyine kibera ku rugi haba hari abantu b'abanyarugi ariko bafite imana birangira vashi itaruvuyemo Esiteri arwicaramo ariryo jambo rivuga ngo niba nzakenyuruza abandi kugira ngo ngukenyeze ari ijambo nshaka ko dusengerana yaguhamagaye ibyerekana navuga undi batinye ni benshi batinye tutarasenga nanjye reka mvugiye bagutinye haleluya nanjye ndasuza umudamu witwa Debora ubwo bari bahagurutse baravuga bati tujya imbere aravuga ati nitujyana icyubahiro kizagarukira umugore ntabwo ari kizagarukira ariko umugabo aravuga ati biramaze nibishaka bikwitirirwe yewe ntibinyitirirwe ariko icyo dushaka kimwe nuko urugamba rurangira uyu mugore Debora haleluya baragiye baravumbura umwe witwaga Sisira wari warabazengereje haleluya bazana igihanga ubwo suzi 950 mu bacamanza bari mu munara hejuru ngo umugore umwe afata ingasire ayikubita n'imere cy'umugahanga umugore wamenye agahanga icyo mvuga tugabanya karindi tugabanya amatiku duhagarare twicecekere iyi dukorera urumva Debora aravuze bati ariko se nidutsinda n'umugore bizagenda wari wabarikiza aravuga ati rero nje Debora imana yanga gukoresha abagabo iravuga ngo ukoresheje umuma bamama muhaguruke imana bakoresha n'igihe cyanyu namwe mwakora iby'ubutwari bikwanga gukora ibintu n'ukuri w'umugore jenda ndashimira leta y'ubumwe ivuga ngo uburinganire ni pa imbere y'imana iri pasi ya African niyo mpamvu uyu mwanya urakoze ndagushimira African hari abantu banga ngo tudategekwa n'abagore ngo tudategekwa gutegekwa no kuyoborwa no kugira utebera atandukanye aho sinjira ubutaha nzazana icyigisho kivuga umugore mu gukorera imana umumama mu gukorera imana twumve ko nabyo bishoboka ariko baravuze ngo Debo nushaka ubyitirirwe nashaka ari weho bamamaza nashaka ari weho barata ariko dutsinda urugamba Debora bamutinya kubera iki imana yari ategeka bigakora haleluya ndagushimiye Yesu Kristo shimwe mwami w'abantu ndaguhimbaje kuri mwe izina rya rishyirwe hejuru uyu mwanya wa none amen ijambo ryawe ravuze twitinya twihagararire turebe gukomera kw'Imana niko Mose yabwiye abantu natwe turahagaze rero uyu mwanya wa none hari abantu baduteze amatwi bashaka kumenya uko Imana irwana bashaka kumenya uko Imana ikora bashaka kumenya uko Imana ihaguruka hari abantu baduteze amatwi bafite icyifuzo cyo kubona Imana irwana bakabona Imana ikora bakabona Imana yambutse abantu inyanja hari abantu bafite ikigeragezo bari mu karengane hari abantu bafite ibyabahezeho hari abantu bafite ibyabaye ibyabo bakavuga ngo iyi ndwara yanje bakavuga ngo ubu bukene bwanje ibi bintu byanje ariko ibyo ubibambure mu izina ryawe kandi uhereye kuri twebwe natwe dukomera ari kubera Imana ntidukomere kubera abo twakubise ntidukomere kubera abo twagambanye dukomere kubera imirimo y'Imana yerekaniye kuri twe hari ijambo wavuze ndafashwa uravuze ngo n'udashoboye umwongeramo imbaraga ngo uzadutiza imirimo tuyikore maze twitirirwe izina ryawe disafika ibyo nibyo wakoreye Petero umutiza imbaraga zuratabita baravuga ngo Petero afite Imana uku turi hano udutiza imbaraga abayumva bari mu modoka bari mu ndege bari mu biro bari mu kazi bari mu masambu batetse aho bari hose batiza imbaraga bakora iby'ubutwari mu cyimbo cyawe maze nabo bamamare batinyike kubera Imana byambaje n'izo izina rya Yesu urakoze amen nari bahereza umugisha mu izina rya Yesu rero reka uyu mwanya twemere ko izadukoresha iby'ubutwari maze bakadutinya kubera iyo dukorera ntibadutinye kubera ibyo twari pasi ya gonema
Amen. iri paki ya do. Hallelujah. Telefone ni 788 21 cyangwa se 786 Shalom, shalom. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Dufashe umugambi w'uko dukorera Imana ikadutera inkunga kandi bakadutinya kubera ibyo dukoreshejwe n'Imana. Badutinye kubera ibyo dukoreshejwe n'Imana. Tubonye Mose uburyo ki Imana yamukoresheje. Farawo aramutinya, yambutsa Abisirayeli inyanja, bari bamanjariwe, abanyegiputa bashatse kugira ngo nabo binjiremo, inyanja igira gute irongera irasubirana. Yosefu ukuntu yakoreshejwe n'Imana, tubonye rero Imana Moridekayi uburyo yakoreshejwe n'Imana. Imana idufashe kandi baramutinya. Tubonye Esiteri uburyo yakoreshejwe n'Imana, baramutinya. Tubonye Debora uburyo yakoreshejwe n'Imana, baramutinya. Tubonye abantu benshi bakoreshejwe n'Imana, ko Petero yakoreshejwe n'Imana, baramutinya. Tubonye uko Pawulo yarumwe n'inzoka akoreshejwe n'Imana, baramutinya. Tuvuge nde gacamukira natwe turi masi utaha tuzabaha ubuhamya bwayo uburyo umuntu akoreshwa n'Imana bakamutinya bakamenya ko afite Imana. Amen. Shalom, shalom. Ahera ministry niyo mwari kumwe, umuryango w'ivugabutumwa rihembura imitima. Telefone 0788 4419 ushatse rero kudutera inkunga k'uyu murimo wakoresha izo nimero. Mwari kumwe na Pastor Chantal Shalom na Pastor Munezero Jean Damascene. Imana umugisha. Amen. Naho ubutaha. Amen.